Muraho kangahe mwa bakobwa mwe mubonanye abamasera, ijipo ziriho pasura, amakanzu yuzuyemo pasura, bareba mu ntege no mu bibuno? Uretse bo ari bo, ari natwe, abakagombye kwiyubaha ni bande? Harya ngo muri kwanga za rukubita ihuku, rukubita imbwa, dore wi rukubita imbwa zikagenda. Muraho, muraho neza. Hi, bene iyi myenda ni original, yitwa ngo ntumbiteho mukiza. Imyenda iratangira umwana w'intama Yesu agakatira iwawe. Uyu mwenda wawunganya iki uretse kwambara ubusa? Bariya basore bari kwambara ubusa, usanga yambaye ngo ni icupa. Uri umukirisitu urya igaburo ryera, ujya mu icupa koko? Wishyira mu icupa, ubwo se uzajya mu ijuru gute warageze mu icupa? Muraho? Ubu se nujya mu icupa, byeri bazayishyira he? Urwarwa ruzajya hehe? Mützig bazayishyira hehe? Abasore bari kwipakira mu macupa. Muraho? Ujya kuryama ukamanura wa bita moustiquaire, kandi uri umusore, ukajya kwihisha akantu katangana n'urwara kitwa umubu. Atuma ubu utanyica. Buriya urumva ukaze koya mu busore bwawe, urumva ukaze, uri uwa fake. Niba ubona umubu ukihisha, hunga icyaha, hunga urupfu rwa kabiri. Iwe wahanitse ikirere nta muntu ubigizemo uruhare, dore na n'iyi sanga kiraduhangukira, kuko kubaka kwawe gutandukanye n'uko ikiremwa muntu. Ni wowe waremye ubutaka, ntituzi iyo wabuvanye. Ni wowe waremye amazi, ntituzi produit chimique wakozemo amazi. Ubwo ni ubuhanga wihariye. Hareruya! Ni wowe waremye inyamaswa, urema abantu, turi ibibumbano by'intoki zawe wera. Hareruya! Turaguhimbaje, Imana ya Burahamu, iya Isaka na Yakobo, iri kumwe n'ibizima, aho bahora bagutaramiye bavuga ngo urera, urera cyane, uri uwera, uri Jehova Rafa, uri Jehova Yire, uri Adonayi. Ni wowe ugendera hagati y'ibitereko by'amatabazi, ni wowe ufashe inyenyeri ndwi mu kiganza cyawe, ni wowe wiyita Amena. Uri Uwiteka, na Satani arabizi ko uri Imana. Oya, ntabwo yakwitwa Imana kandi azi ko mu ijuru hari Imana. Nawe aguhindira umushyitsi, nawe agira ubwoba yakubonye, yakumvise agira ubwoba arahunga. Abadayimoni baragutinya, uri uwera. Haleluya! Duciye bugufi ku birenge byawe, Mwami w'abami. Wirengagiza intege nke za buri wese uri hano hantu, wirengagiza ubupfapfa n'ubupfayongo. Ijisho ryawe riturebana imbabazi hano i Nyamugari, muri iki gihugu cy'u Rwanda, muri Afurika, kuri iyi si. Nyemerera ijisho ryawe riturebana imbabazi. Duciye bugufi, uwambaye kubura no gupfa, riziki umeze nk'urunya mu maso yawe, wa munyorogoto nahageze, ngirira neza, Uwiteka. Yewe mwana w'intama w'Imana, duciye bugufi ngo ubugingo bwacu buhubwe igiciro cyinshi mu maso yawe, amazina yacu yongere aboneke muri cya gitabo, ntihagire n'umwe ureba nabi. Imbabazi zawe zigotura urusengero, abamarayika baruzenguruke. Satani turakwirukanye, dayimoni turabatwikisha umuriro w'Imana, myuka y'abarozi dufashe mirimo itavuga Imana, ibyarwanya Imana bitwikirwa aha hantu, imigambi ya Satani buriremo. Urakoze cyane, urakoze. Tuguhaye karibu, tuguhaye karibu, Umwami w'abantu. Tugukomeye amashyi uri mu ijuru. Akira amashyi abahabwa abami. Abami bo mu isi twabakomeye amashyi, nawe akira amashyi, akira impundu z'ababyeyi. Wicaye ahirengeye aheraho mu ijuru, icyubahiro kibi cyawe. Urakoze Mesiya, none n'iteka ryose. Amen. Haleluya! Mubanze muri byose bisabira agaserivisi, mumpera Imana yo mu ijuru icyubahiro. Yesu ashima. Imana ibamera umugisha. Ashimira Imana ko ikomeje kubana nanjye. Yesu ashima. Ndashimira Imana. Iyi minsi ntago ndinda mu buhamya, muhumure. Yewe, abantu benshi bakunda gushima Imana yabakoreye ibintu bikomeye bigaragarira amaso y'umubiri, binyuze umubiri. Amazu, amamodoka, kurira indege, kugenda amahanga, kwambara neza ngo nk'ibigori. Ariko ngewe njya shima Imana, amashimwe yanjye inshuro nyinshi ni mu makuba n'ibyago. Imana inkiza inzu z'imbohe, zingeraho zikanyoberwa bitewe n'ubutumwa mvuga. Yesu ashimwe. Impfu zangezeho, amarozi ndogesha Tanzania, za Uganda, Kongo, ngenda mura n'ibintu kuva ndi umwana. Mu buzima bwanjye namye mura n'ibintu bikomeye. Hari n'ubuhamya ntatinyuka kubabwira nagiye mura nabyo, uretse ko atari ibyaha. Ariko iyo ndi kumwe n'abantu bakeya nko mu kagurupe, ndabaganiriza, bene data. Ariko naje kugira ikibazo, mbaza Imana, ndayibaza ni kuki ba bantu bagukunda bakakubaha aribo bahura n'amakuba n'ibyago, ubukene, inzara, gupfusha, barakora ntibigenda nk'abandi? Buriya ubiterwa n'iki? Kuki utabarwanirira nk'Imana? Iransubiza ngo: "Mwana wanjye, iyo ufite ubutunzi bwinshi ukagira umwana ukunda cyane, ntumujyana mu ishuri rihenze?" Ni yego. Irambwira ngo: "Nanjye abo nkunda cyane bajyana mu mashuri ahenze, kandi nta gikoresho bajya babura." Yesu ashimwe. Ni birebire, Imana yagiye imbwira utuntu twinshi, ariko aho ngaho nawe urabyumva, kujya mu ishuri rihenze ry'Imana. Amen. Naje kugira ikibazo cy'abakozi b'Imana bakorera ibyaha mu murimo kandi Imana ikabashyigikira. Agasambana, yahanura ibyo ahanuye bigasohora, akabwiriza rwose igiterane kikaka, kandi ari umusinzi, yarataye urugo, afite nk'abagore batatu. Mbaza Imana nibyo ubiterwa n'iki? Kuki ubashyigikira? Ariko yari imbwiye ngo ninyibaze ikibazo maranye iminsi mu mutima. Igiye kunsubiza irambwira ngo: "Mwana wanjye, umuntu aje kugusaba isuka ngo ajye kuguhingira umubyizi w'ubusa, wayimwima? Ngo ahubwo umurebera isuka nziza ngo aze kuguhingira hanini." Imana irambwira ngo: "Kandi umwana wo mu rugo n'umukozi wo mu rugo baratandukanye." Ngo umukozi nawe yakora neza akanezeza ba shebuja, ntateze kuba umwana wo mu rugo. Ibyo abakorera ateganya ni ibihembo muri urwo rugo. Amen. Ngo umwana uko yakora kose ku kwezi ntabwo yishyuza, kuko ibiri mu rugo byose aba ari ibye. Ubwo rero niba uri umukozi wo mu rugo cyangwa uri umwana wo mu rugo, nabyo urabyumva. Yesu ashimwe. Hari utuntu twinshi umwuka yagiye anganiriza. Ndashimira Iyera ngo ndakuvuga ko ndi umukobwa ukuze, agakecuru ka Yesu, kandi ngakunda kuvuga ko njye ntabwo ndi ku isoko. Oya, byararangiye, Yesu yarabifashe, byararangiye. Amen. Oya, nitabye Imana, ndasiganirwa ubwami bw'Imana. Amen. Ibyo bintera gukorera Imana neza n'umutima wanjye wose, kandi bintera kudatinya ikitwa ikiremwa muntu. Ntabwo nkorera Imana nibombarika ngo ndebe ko wenda nahabukura umugabo. Oya, oya, oya. Iyo nyuguti irashaje, kuko hariyo abatubanjirije bagezeyo. Yesu ashimwe, batabarutse amahoro. Kubw'ibyo rero, amen, hareruya. Gushaka ni byiza, kudashaka nabyo ntabwo ari ishyano. Biriya iravuga ngo ni na byiza kurutaho. Amen. Ubwo rero uba uri umukobwa, uba uri umusore, korera Imana utuje. Kuba utarashaka ntabwo ari ishyano, Imana ikora uko ishatse. Yesu ashimwe. Yaba ari ibintu bikaze ku Mana, n'umwana wayo iba yaravuye mu isi yaramukingiye. Urebye imirimo Eliya yakoze, ntabwo Imana yari kumuvaniramo aho. Yeremiya iba yaramupangiye. Yohani wabatije Yesu Kirisito yari kumushakira umwana uhiye, yaba ari ibintu bigaragara nk'ibikaze. Yesu ashimwe. Hari igihembo cy'ingenzi, ni ukuri. Yohani bundi bajugunye ku kirwa cy'Ipatimo, bamuvanye mu ngunguru yuzuye amavuta, ntabwo Imana yari kumukurira mwahita amushakiye. Nawe njya numva ngo ibyuki, ibintu nk'ibyo, nawe yari kumurebera ungoze akareba ngo nk'inyana yo mu ruhongore. Ariko hari ikibanza ku Mana, mbere na mbere ubwami bw'Imana. Hareruya. Ubwami bw'Imana. Twigarukire dusome ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko Pawulo intumwa yandikiye Abaroma. Amen. Abaroma igice cya 8, umurongo wa 12. Urwandiko Pawulo intumwa yandikiye Abaroma. Ariko ubundi hano hari abantu bari hano tutaziranye? Bashyira hejuru tukareba. Ntabwo muri benshi. Amen. Tuzamenyana ubundi nibigera. Urwandiko Pawulo intumwa yandikiye Abaroma, igice cya 8, umurongo wa 12. Twahageze. Amen. Haragira hati: "Nuko rero bene Data, turi mu mwenda, ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo." Amen. Nuko rero bene Data, turimo umwenda, ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo. Siko ijambo rivuze. Iri deni ntabwo ari irya Gisozi, iri deni si irya hano Nyamugari ku rusengero, si umurenge SACCO ubereyemo ideni cyangwa banki runaka. Niba ufite ayo madeni uyishyure, ariko nanjye ndakubwira ideni rya hano hejuru mu kirere. Amen. Nuko rero bene Data, niba ari ikintu gihangayikisha, burya n'ideni rirahangayikisha. Uzi ko ubasha kugenda, wagera hano hepfo, wari ugiye kujya hariya ku muhanda wa kaburimbo, wabona umuntu ubereyemo ideni ukajya kubebera, ukazenguruka, ukajya guca kure kugira ngo utahura n'umuntu ubereyemo ideni akava ahakwishyuje. Amen. Hano harimo abantu bakuze, harimo abagabo. Uretse kubeshya, baguhaye urwandiko nka banki urimo ideni, crédit ya banki, bakakubwira ngo mu cyumweru gitaha tuzaza guteza ibyawe, ni ibihe biryo warya bikakuryohera ufite ideni, uzi ko bazaza guteza ibyawe mu cyumweru gitaha? Ni ibihe biryo umugore yateka ukumva uranyuzwe? Amen. Ngira ngo na nijoro uryamye ukibuka ko mu cyumweru gitaha bazaza guteza, washigukira hejuru nk'umurwayi w'igicuri, byaguhangayikisha ko ugiye gukozwa isoni. Muraho. Nanjye rero ndavuga ku ideni rya hano hejuru. Ndabizi abenshi mwicaranye aha ngaha imvugo yitwa amasezerano. Turi kumwe? Abandi buri kubona wivovotera Imana, wenda navuga gutyo, ukavuga ngo ideni ifitiye Imana ni irihe, ko abandi yabahaye amazu, abandi yabahaye amamodoka, abandi yabambitse nk'ibigori, abandi yabahaye amanuza, amaburuse, barize, amaviza, bamwe bagiye i Burayi, abandi ni abacuruzi bakomeye nkawe denidisi, abandi yabahaye kubaka bakora amakwe, abandi yabahaye kubyara baraheka. We ideni ufitiye Imana ni irihe, ko wahuye n'iminsi? Muraho. Ariko iri jambo rivuze twese, nanjye urisomye. Nuko rero bene Data, turimo umwenda, ariko si uwa kamere y'iyi mibiri. Twese, nani inyuma mu bayobozi, nabo bafitiye Imana ideni. Muraho. Ko utangira mu kwezi kwa mbere ugenda, ukabona ugeze ku itariki ya mbere, ukabona ugejeje 31 z'ukwezi kwa 12, unyura mu tuyira n'imihanda, imoto zikunyuraho n'amamodoka. Turi kumwe? Ukabona umwaka urashoje nta rirakuvaho. Iyo Mana ikurinda mu mihanda ntihagire isereri igukubita hagati y'imodoka, wenda ngo zigukureho amaguru, ubona Imana ikurinda iguca iki? Niko ye, ntimubona abandi bagenda bakuruza ibibuno? Wewe ko ufite amaguru, wahaye Imana iki? Muraho. Kuba udasara, umwuka w'ibisazi uyobewe ahantu uba, Satani ayobewe ahantu ushyira umusaya. Muraho. Abadayimoni barusha imbaraga. Ayiwe, mwa bagabo mwe, ugira ngo kwambara ubusa ukiruka birakomeye. Muraho. Turimo umwenda, ariko se ko Imana ikurinda guhera ku ya mbere, umwaka ukarangira ugafata uwa kabiri, bene Data, turi kumwe, umaze iki imbere y'Imana ikurinda amanywa na nijoro, ukaryama udasenze? Inshuro nyinshi bamwe baryamana ibyaha, karyamana kwikinisha, iwawe hakarara abacuraguzi bahamagara za nyiramishogoro bande bose, Imana ikakubambira amahema, bakohereza amahembe ntagufate, kandi wararanye ibyaha, waraye udasenze. Imana ikurinda iguca iki? Amen. Turimo mwenda, ariko si uwa kamere y'iyi mibiri. Yesu nashimwe. Icya mbere, zirikana impamvu Imana iri kukurinda muri iyi minsi n'iki gushakaho. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Twumve icyo n'umuhanuzi Yesaya ari kuvuga kuri iri deni. Mwebwe abaje guterana no gusenga uyu munsi, wenda waje wifitiye ibindi byifuzo, mwibeshya ko Imana ariyo itanga amasezerano yonyine, namwe murayatanga. Iyo wahuye n'igise cyagufashe, ugakanura amajisho, utangira kwemerera Imana ibintu udashoboye. Nunkiza. Mu gihe cyagiye gise kirekuye, wite aho aho do nunkiza. Dore, umva, uramutse unkijije rya si ibyo nzagukorera. Muraho, utangira kwiyemeza uri mu kaga, amazi yakugeze mu ijosi, wiyemeza ibyo udashoboye. Iyi Imana uyipangira amasezerano. Twikomereze umuhanuzi Yesaya, igice cya 5, umurongo wa 1 kugeza ku wa 4. Haragira hati: "Reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabibu ku musozi urumbuka, ararutabirira, arurimburamo amabuye, aruteramo insina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane, arwubakamo inzu y'amatafari ndende, acukuramo urwina, nuko yiringira ko ruzera inzabibu, ariko rwera indibu. Yemwe mwa baturage b'i Yerusalemu mwe, namwe bagabo b'i Buyuda, nimudukize njyewe n'uruzabibu rwanjye. Ikintu nari nkwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzera inzabibu, niki cyatumye rwera indibu?" Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Mwumve ubu buhanuzi umwuka w'Imana tugejejeho. Umukunzi wanjye yari afite insina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane. Imana ijya kuguha agakiza yakwitegereje aho uvuka muri bene wanyu, isanga ubwoko bwiza. Nubwo abantu twagupfobya, ariko Imana yari yakwemeye. Amen. Yari yanagushimye. Ngo ni uko iyi sina irayizana, iyitera mu murima urumbuka. Ndagira ngo mbabwire ngo imirima yose siko yera, hari n'imirima yo ku gasi. Ndabeshya? Hareruya! Ye baba we, hari imirima, hari imisozi. Nkanjye nagenze iki gihugu cyane, hari aho nagiye ngera ugasanga umusozi ni ishinge gusa, nta n'insina, nta nturusu yahagararaho, ari imisozi ibereye aho. Hari n'aho bafumbira ariko bikanga, bikarumba. Hari imirima itera, hari n'iyera bitagombereye ifumbire. Amen. Twajyaga ikibeho kwa nyina wa Jambo, kiri uwo kwa padiri. Yesu ashima. Tukagenda urugendo rw'iminsi n'uwa gatanu, tukagerayo tuvuye iwacu ku Gisenyi, ibirenge bikabyimba, bigatutikakazamo amazi, ku buryo ukandagira ukumva ni nyamukandagiza hasi. Yesu ashima. Tukagenda tukagera ikibeho, tukarinda dutaha, tukagera iwacu. Ariko igitangaje, habe n'umuntu wumvaga Bikira aramubwira ati: "Mwana wanjye, nakubonye." Hari imirima itera. Amen. Ibirenge bikabyimba, bikazamo amazi, tukagenda turamutsa Bikira Mariya inzira yose: "Ndakuramutsa Mariya wujine," aho tunyuze hose. Amen. Ariko habe n'inyinya nkababwira ati: "Bana banjye, igihe mwandamukirije nababonye." Amen. Natuye hari i Nyamirambo, Biryogo. Yesu ashimwe. Nabaye no kuri 40, Imana ariyo ihanjyanye kujya kuhaba. Yesu ashimwe. Ariko bene data, nabonye n'imisengere ya bene wacu abasilamu, basenga igisibo cy'ukwezi kose, akubita imbanga hasi ikarinda iba umukara, ariko kubumva yuzujwe ngo avuge ngo ri byibuze. Ndakurahiye, hari imirima itera. Yesu ashimwe. Uretse kubeshya, aya masengesho aba bari abasilamu bakora, tuyakoze mu izina rya Yesu, abapantekote ukwezi kose, abakuzura umwuka wera bangana iki, tukayubahiriza? Yesu ashimwe. Uzi ko iki gihugu hari byinshi byahinduka? Ruriya rugendo abakatolike bakora bajya Igikongoro, abapantekote turukoze, imitima itegamiye ku butunzi, abagabo, abagore n'ibindi, natwe icyerekezo ari ukubwira Umwami Yesu ko dushaka ijuru. Turi kumwe? Twava hano i Kigali tukagera i Muhanga, bamwe batari kugendera mu mwuka, bazajya kugera i Butare Imana iri gutanga promotion, bamwe baguruka. Bamwe twakwisanga Igikongoro. Amen, hareruya. Reba Abahamya ba Yehova. Uburyo bavuna ku nzu n'inzu, uyu murimo abarokore tuwukoze. Yesu ashimwe. Tubwira abantu ko hariho ijuru, bazajya mu ijuru, natwe tukagira ishyaka. Bene Data, Abahamya ba Yehova, hari ijwi rimubwira ngo "Ndi kumwe nawe", ariko twebwe hari igihe Imana ikubwira ngo "Nzakujya imbere ahataringaniye, ngende mbaringaniza." Imana ikwemerera kukujya imbere kandi nta n'aho wagiye, nta n'umurimo, habe n'umuntu uba wararitse ngo byibuze aze mu rusengero yumve ijambo ry'Imana. Muraho, hari imirima itera awuzana. Bene Data, kuvugana n'Imana twebwe Abapantekote bigombera umunsi wose, n'aka kanya yakururuka. Twigarukire. Amen. Ayitera mu murima urumbuka, arayitabirira, Imana iratabira. Amen. Ndagira ngo nkubwire ngo aba bigisha bakunyura imbere, aba bahanuzi banyura imbere yawe buri munsi, batambuka umwaka ukarangira, abava i Cyangugu, Gisenyi, hehe hose, Ikibungo, banyura imbere yawe, aba bahanuzi, Imana iba iri gutabira ngo utazagira icyo witwaza. Bene Data, barahindaguranya abarimu, abapasiteri, abashumba, Imana iba iri gutabira. Wajya kubona ukabona ko ivuye i Rubavu, ivuye i Butare, ivuye i Cyangugu, ija gukora umurimo ahantu, ivuye hehe, Imana iba iri gutabira. Yesu ashimwe. Arawutabirira, akora akazi ko kurimburamo amabuye. Ndagira ngo mbabwire ko Imana yaturimbuyeho amabuye. Amen. Ahandi harimo abagore. Hano ndi kubonamo ababyeyi bakuze. Mama, kuki utambaye akanigi? Ni ubukene wagize, ubuzahare? Buriya mu bushobozi wakabura. Oya, wabura yo kugura ishenete cyangwa amaherena? Ese kuki utadefiriza ma ngo ushyireho menshi? Warayabuze? Niba ibuye yaturimbuyeho amabuye. Amen, hareruya. Ese nabarakaje? Twikomereze. Hari ibintu Imana itigeze yemera, turi kumwe, ko biturira umwanya. Reba umwanya wo gufata umunsi wicaye muri salo baguhambira. Mu cyimbo cyabyo yabishatse ngo iyo minsi yo gupfa ubusa tuyishakemo imirimo myiza. Amena. Bibiliya iravuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro babishakishe kwitukuza. Hano harimo abakobwa, kuki mutasize utuntu ku munwa ngo igende itukura isa n'uw'umununi? Kuki ntabyo mwashyizemo? Yaturimbuyeho amabuye. Ariyo mpamvu tudasiga inzara irangi. Ibi ni ibibuye Yesu yaturimbuyeho. Yesu ashimwe. Sange wambaye kora akamini, ngenda urambuye intoki, ntabwo wasiga inzara irangi ngo ugende uhinnye. Reka da, ni gutya nka dendo, kandi barabigendera, biravunana. Ibi babyita amahirwe ya nyuma. Muraho, ni ugushakira mu mahirwe ya nyuma. Twikomereze. Uretse kubeshya, Abapantekote tugira amahirwe ya nyuma? Tugira amahirwe ahoraho kuko dufite Kirisito uhoraho, dufite Umwana w'Intama. Ntabwo tugira amahirwe ya nyuma. Hareruye. Twigarukire. Imana hari icyo itakoze, ariko uretse natwe n'abagabo yabarimbuyeho amabuye. Kunywa itabi, za byeri na Mützig, mu cyimbo cyabyo ugura ikiro cy'isukari, urugo rwose rugasomaho. Kandi nta mugabo ugwa Mützig ngo anywe icupa rimwe. Ariko ikiro cyose uri umugabo wararuka inyoye ukakirangiza iwawe. Uzabaze iyo nda, ntabwo umugore yazayishobora. Amen, hareruya. Aturimburaho amabuye. Yesu ashimwe. Amaze gukora ako kazi, amen, ariko yaturimbuyeho ibibuye. Singabo inyuma ba pasiteri na ba mwarimu, uwamuhereza ivide rya Mützig ngo arigerane Nyabugogo, baramuhereze miliyoni, nta n'inzoga irimo, yabishobora? Abakubona bose bakumirwa. Muraho, yaturimbuyeho amabuye. Amena, hareruya. Arangije gukora ako kazi, nuko ngo yubakamo inzu y'amatafari ndende, icyo bita gusumbishwa abandi. Ubu iyi korari mwava aha mwajya i Cyangugu, i Butare, mukandika ati "Tuzabasura bene Data, inshuti z'umusaraba", n'ikimasa bakibaga, bakavuga ati "Bene wanyu", kandi nta mwene wanyu uriyo. Kubera iki? Mugiye muriho inzu y'amatafari ndende. Yesu ashimwe. Mwajya ibyumba. Za Gatuna n'umupaka, bene data barambuka bakajya mu bindi bihugu, bagasangayo inshuti z'umusaraba. Nta kibazo cy'aho kuba, kuko Imana iba yabiteguye, kuko mugihe muriho inzu y'amatafari ndende. Yesu ashima, amen. Arangije kubaka ibi byose, uretse kubeshya hano Nyamugari, nubwo naza nimugoroba, haba hano harimo abantu benshi. Si bwo bwa mbere nje, nta nubwo ari n'ubwa kabiri. Kugira ngo napfa kubura aho ndara kubera inzu y'amatafari ndende, atari uburanga mu nca, si amashuri, si n'akandi kazi, ahubwo ni inzu y'amatafari ndende. Kandi nje iwawe wanakwikopesha, ntabwo wamba ibitagira amavuta. Wavuga ati: "Umuntu w'Imana araje." Hareruya! Ashyiraho inzu y'amata gusumbishwa abandi, amen. Ariyo mpamvu uzahura n'umurokore afite Bibiliya, ukumva unyuze ku musinzi ngo mudusengere. Wanyura ku mukatolika ati: "Buriya muba mwadusengeye." Wanyura ku muntu unyuze ngo: "Buriya mwatuzirikanye." Kangahe mwumvisha abantu babwira abasilamu ngo mudusengere? Ntibasenga gatanu ku munsi? Muraho. Kangahe ubona umuntu afite ishapureti: "Mudusengere"? Ariko twebweho muduse, kuko bazi ko hari inzu y'amatafari ndende. Abo hanze badufitiye icyizere 100% ko duhura n'Imana Rurema. Mudusengere, muyitubwirire we. Mutugerereyo. Abapagani badufitiye icyizere ko duhura n'Imana. Hareruya, amen. Turiho inzu y'amatafari ndende gusumbishwa abandi. Hareruya. Nta mafaranga ufite, ariko ukumva ari wese aragusaba. Urumva dufite ibyo dutanga, dutungishije benshi. Tugaragara nk'aho tugayitse, ariko dutungishije benshi. Gutambuka ku bantu gusa bakurana na Bibiliya ati: "Nyabuneka mudusenge." Si buriya muba mwadusengeye? Muraho. So bamubwira ati: "Kwa kangahe?" Ariko mujye mudusengera, amen, hareruya. Arangije, urumva uyu mushinga w'Imana ni original. Irangije ngo muri uwo murima icukuramo urwena. Urwena muri uyu murima, ngo yarucukuye afite icyizere 100% ko uru rutoki rugiye kwera ibitoki, ntabone n'aho abishyira. Vuga ati: "Umugabo utarara mu kabari anywa inzoga, umugabo utarara afana Rayon Sports, za Manchester na za APR zose, birumvikana azajya aboneka mu rusengero. Amafaranga yakagiye mu mupira, byibuze azajya anogera no mu bitaro, abarwayi baboneho agasukari. Aya mafaranga yakagombye kujya gukoresha amadreads, azajya agera no mu nzu z'imbohe." Yari azi ko agiye kubona ibitoki, akazabura aho abikwira. Ariko dore ikibazo: aranyarukira mu rutoki, aranyarukira muri korari, agasanga ari intambara ni zose, amagambo, macakubiri n'inzangano, ntawasura undi. Yanyarukira ahandi agasanga ni amakimbirane mu bakirisita, agasanga bamwe ni abajama, abamanyura amazi, abasinze, ndaya, abasambanyi. Uko aje gushaka agatoki, agasanga abagore bamwe bararya imifuko y'imiceri, byabananira bakabimena muri poubelle, baturanye n'abatindi batabadahiraho. Kandi Imana yaraguhaye umufuko w'umuceri, wirirwa ubyinira ahangaha ngo iguhe umugisha w'iki kuri igisambo. Muraho, muraho neza. Iguhaye umufuko w'isukari, ikabishwamo urwara za diyabete. Ni ukuri kose koko ugotomeye umufuko wose, boshye isiha, murinze murangiza, uraje hano ngo nibagusengere iguhe uwundi w'iki si wagisambo we koko? Mufuko wose, 25 kilos, haburemo n'irobo waherezaho umutindi, Yesu abure gusoma kuri iyo sukari. Muraho koko. Ubu uri umuntu Imana yagiriye neza, muririmbana muri korari, umukire nabyara ufata imodoka upakira ibitoki, imiceri, ibiti byose, ujya guhemba umukire. Umutindi nabyara mu muhorahoze tarapfa apfuye. By'ubushuti biragoye. Muraho. Nari niringiye, nari mbiringiyemo kwera inzabibu, ko muzera ibitoki, ariko uko nyarutse nsanga ni ibikoma gusa. Iyi ni uguhimbaza. Ngibi ibyo dusigaranye, nta musaruro, nta gatoki. Sanga ibigore biraca inyuma y'abagabo. Yakubakiye abandi bakobwa, yarabahejeje iwabo. Hariho abakobwa bahendahenze Imana, ariko se agatoki gusangana muri urwo rugo ni akahe? Kubiba amacakubiri, ko umugabo ahangayitse ku bwawe. Muraho, ab'iwabo umugabo baraza, umugabo ntasinzire. None se yewe, muramukazi yawe yakora ku gitenge, induru ikakora ku munwa ngo imyenda yose yashaje. Yewe se ko none se yewe ko yaje ibitenge byose akabimara kandi ari kamwe yakozeho? Imana yakujyanyeho ngo itabaza, ngo ubabere umucyo. Iyo famille, nubwo ari abapagani, barakwanze. Yakujyanye ngo uberere urukundo, yakujyanyeyo ngo ubagaragarize ko urimo umwuka w'Imana, bivuze bahinduke. Ariko dufite ikibazo cy'ibigore by'ibirara. Muraho, nari niringiye umugore wambara ubusa, sanga mu ngo bambaye za mini. Urushije iki maraya ijya gutega nijoro witwa ngo uri umukirisitu? Amen. Ko Imana yakubakiye, icyo yibagiwe gukora ni ikihe? Ko umugabo yakwemeye, ko atakwanze? Bene data, urinda wambara ubusa no muri karitsiye uri umubyeyi. Uretse kubeshya, umusaruro wawe ni uwuhe ku buryo ugenda wanitse amabere? Muraho, nari niringiye. Ariko tutagiye kure, bene wacu tujya tubona abasilamu. Muraho, kangahe muhuye nabo, habe no mu bukwe bambaye amasengeri? None dutunze abagore b'abajama, usanga yambaye isengeri, amabere yose ari hanze. Kandi ubwo ngo uri umurokore, wuzura umwuka wera. Ibi bikabyo barabigira. Wi ibi bintu urabibabonana, ariko bibwiriza kwiyubaha, bakagaragaza uwo bakurikiye. Muraho, kangahe mwa bakobwa mwe mubonanye abamasera, ijipo ziriho pasura, amakanzu yuzuyemo pasura, bareba mu ntege no mu bibuno? Uretse bo ari bo, ari natwe, abakagombye kwiyubaha ni bande? Harya ngo muri kwanga za rukubita ihuku, rukubita imbwa? Dore wi rukubita imbwa zikagenda. Muraho, muraho neza. Hi, bene iyi myenda ni original, yitwa ngo ntumbiteho mukiza. Imyenda iratangira umwana w'intama, Yesu agakatira iwawe. Uyu mwenda wawunganya iki, uretse kwambara ubusa? Bariya basore bari kwambara ubusa, sanga yambaye ngo ni icupa. Uri umukirisitu urya igaburo ryera, ujya mu icupa koko? Wishyira mu icupa, ubwo se uzajya mu ijuru gute warageze mu icupa? Muraho, ubu se nujya mu icupa, byeri bazayishyira he? Urwarwa ruzajya hehe? Mützig bazayishyira hehe? Abasore bari kwipakira mu macupa. Muraho, muraho, nari niringiye, nari mbiringiye kuri urutoki ruzera inzabibu, ariko ndi gutungurwa n'indibu. We, indibu zabaye indibu, nta mpinduka, nta gatoki. Muraho neza, turi mu mwenda. Muraho, maze tukagira amabandi. Imana yagutiza akazi muri Compassion, abo kumenya imfubyi, abapfakazi, kandi ugasanga ikintu gikorayo ni ikirokore, agafata abana be akabandika mu cyimbo cyo kwandika imfubyi. Ugasanga umuntu aje gushima Imana ngo yari yaramubwiye inzu yayimuhaye, ari imitungo y'imfubyi yishyizeho. Muraho, iguhaye akazi. Ubu muri kure hano harimo abafite diporome ngo barashaka akazi. Ikugize, ikujyanye mu rukiko, mu bucamanza, mu buyobozi bwa leta. Ntutinye kurya ruswa kandi warariye igaburo ryera, warumvishe ubutumwa bwiza. Nari mbiringiye kuko imanza zitabera, ariko twabaye indyarya, abariganya. Sanga umuntu yari aburanya amahugu, amasambu ataraye akayigaruriraho, bashyiramo ikorasi nawe akaza akahanya. Yeee, hari n'ikintu kiri kuntera isoni muri iyi minsi. Ukabona umugabo arapfuye, aritahiye, we n'umugore bari abakirisitu, asigiye umugore abana umunani. Turi kumwe? Asize umugore, amusigiye abana barindwi, ariko wajya kubona ukabona umugore mu butayu ari kurira ngo abahanuzi nibamurambikeho ibiganza ngo Imana imushumbushe. Uretse ubukunguzi, abana umunani ntibahagije? Oya, uwo mugabo uraza mu bana umunani, icyo uwo mugore agiye kureba atazi ni igiki, uretse kubeshya? Muraho, muraho neza, muraho. Ni umupantekotekazi. Yirirwa yirukanga mu bahanuzi, abahanuzi babahinduye abapfumu burundu, abateranzuzi. Sengera rwose Imana ishumbushe. Ngo Imana imbere, mbwira uwo shumbusho wo mu bana umunani, uyu ni umubyeyi cyangwa ni isarigoma? Oya, tubwizanye ukuri, uyu muntu yigeze akebwa? Umugabo byibuze wenda nka babiri koko, abana umunani, umwe, babiri, batatu, bane, batanu, batandatu. Hari ibintu tujya dushima ngo ni Imana yabikoze, nkagira ubwoba. Rimwe na rimwe harimo n'amagini. Sanga igikecuru kiboheye akana k'imyaka 22 gifite abana barindwi, ngo ni Imana yabivuze. Muraho, muraho kwa padiri, ko hariyo ibigo by'abihaye Imana. Muraho yemwe Bakristo bene data, mwe mwihaye nde? Biravuga ngo mwihe Imana nk'abazuke. Niba umugabo agiye agusigiye abana batanu, batandatu, barindwi, ntabwo iguhaye uburyo bwo gushaka ubwami bw'Imana no kurera abo bana, Imana ikagutera inkunga. Ariko ubu ngubu n'umukecuru arashyushye ngo arashaka ngo Imana imutabare. Muraho, hareruya. Nari niringiye kubona abakobwa birukanga mu ngo z'abasore. Nzagusura ye rwose, mwene data, nzagusura. Biteye ubwoba, umukobwa ukijijwe wirukanga mu ngo z'abasore ngo agiye gusura abasore, umupantekotekazi. Nkatwe noneho muri uyu mujyi wa Kigali ukabona abasore b'abanyamahanga bajama n'abakoboyi, ariko ukabona umukobwa w'umurokore arihambiriye, arasesengwa, aje gusura abasore abajama. Imana ntikanzwe n'aya maboko ngo uri kuyihereza icyubahiro. Imana ntikanzwe n'imigara idafite gukiranuka, kwihana ibyaha. Ibi ntibikanze ijuru, amen. Kuko tugeze aho gushyingira ibikobwa bitwite, Apantekote bitarabagamo. Hey, umukobwa baramushyingira yagiye gusezera ku basore miliyoni yaryamanye nabo, rimwe rimwe agatahana inda itari y'uwo musore. Muraho, nari niringiye ko ruzera inzabibo. Muraho yemwe, uri umusore wirirwa ubeshya abakobwa ngo uzatunga, uzabana nabo, ubarya amafaranga, kandi ukarenga ukaza ukarya igaburo. Uretse kubeshya, ijuru uzajyamo ni iryande? Biravuga ngo mu Byahishuwe 22 umurongo wa 12 ngo hanze hazaba imbwa n'abarosi n'abakunda kubeshya. Niba uri imbata y'ikinyoma, nta juru. Uri umukobwa wirirwa utendeka abasore, ubakura ibyinyo, iwe warigize dogiteri. Ubonye telefone, wi ye baba we, amafaranga pa urayasa. Hari n'abahamagara ngo nshangazi yapfuye kandi ari muzima. Nta cyangwa se nta n'uwagira kugira ngo uwo mugabo w'abandi amurye amafaranga. Uri umukobwa uhangayika urya umugabo ufite umugore n'abana. Uretse kubeshya, ugira ngo ni uwo mugabo uriye, ahubwo uriye umugore we n'abana, urabariye. Uzabazwa ubugingo bw'uwo mugore n'abo bana baburaye, uba uyongobeza mu nda yawe. Ariko inda ziragwira koko, umwana w'umukobwa akarya urugo rwose, umugore akaburara n'abana, yariye iposho y'abandi. Kandi warangiza ugafata Bibiliya ukaza aha, ngo nawe ngo bakurebere. Si ni gute abahanuzi batazavangirwa wigize umutagatifu? Muraho, muraho neza. Nari niringiye ko ruzera inzabibu. Turi mu mwenda, imyaka umaze iki koko? Utangira umwaka urinde usoza, wa mugabo we, wa mubyeyi we, marayika w'Imana atarakinisha kugusanga kwa muganga, byibuze ujyanye agateremusi k'igikoma. Ahubwo umurengwe warateye we, mu rugo bateka akawunga, usanga umugore arimo yakintera ikirungurira. Oya, oya. Buriya igitoki naragihase. Mama shenge, kiragutera ikirungurira, abandi bari kugisabira ku mavi. Muraho, muraho yemwe. Umaze iki imbere y'Imana? Uri umukobwa wo kuyobora abasore inzira ijya mu ijuru ngo bakuvomeho umucyo, abantu bifuza Umwami Yesu kubw'agakiza kawe. Ahubwo abantu, niba ari abasore, abagabo b'abanyamahanga, baratuka izina ry'Uwiteka kubera wowe. Umunsi yaje izakugenza iki? Nimudukize ikintu nari ngwiriye gukorera abagabo batari kunyurwa, abagore bashatse. Ikintu nari ngwiriye kubakorera ni iki? Ko wirambagirije, niba ari igikara ukagishima. Niba ariyo nzobe ukayishima, irindi shyuhaguzwa n'iryiki? Kugenda ureba abagore b'abandi urabashaka hiki? Eh? Mpobera neza disi we, mpobera neza. Ugasanga umugabo yegereye umugore w'abandi. Mpobera neza. Nyegereza ayo mabere niba ari umukobwa. Ariko urwaye intinyi. Mpobera neza. Mihobero neza we. Muraho, muraho, mwitonde. Samusoni yashwanyaguzaga intare, turi kumwe? Yewe we, bamufungira muri stade agaterura ibikingi by'amarembo. Uwo yahuye n'igisasu cyitwa Derira. Bombe yitwa Derira yamubirindukanye inogora amajisho. Mwa bagabo mwe, ko wowe utashwanyuza n'intare, n'imbeba ikunyuzeho ntiwayicakira. Muraho. Ujya kuryama ukamanura wa bita moustiquaire, kandi uri umusore, ukajya kwihisha akantu katangana n'urwara kitwa umubu. Atuma ubu utanyica. Buriya urumva ukaze koya mu busore bwawe, urumva ukaze, uri uwa fake. Niba ubona umubu ukihisha, hunga icyaha, hunga urupfu rwa kabiri. Niba umubu ugutera kurara wihishe mu myenda, hunga, utaza shaka ubwami bw'Imana kuruta ibindi byose uri gushaka. Amen. Reba umubu utera abantu b'abasore kwihisha mu myenda ngo utamwica. Umubu ntukurebe, turiya musore kabisa yantera ikofe ngapfa. Ngo umubu gutinya uri umusore, ahubwo wewe ukihisha umubu. Uze gukomera kwawe ukomeye iki? Amen. Ubu burinzi uba umugabo, nta na rimwe urafata imbeba ngo uhitatamure. Urumva ukaze, ahubwo urajya muri salon bakakogosha. Hari i salon zateye, ugatega agahanga kawe bakakujyana ngo ni mu kumba k'ibanga we kuguha keya. Hakaza icyo bita umufilisitiyakazi, baba bafite inzara ngiz'ikiyoni na ya nkweto n'akajipo kagerumo. Niko kwikatishwaho buri kanya, yitoragurishwa udukoresho agata hasi. Umufilisitiyakazi, Satani afite technique. Uri umugabo, reba umunsi wafashe wiriwe wicaye aha. Izi mbaraga waje gutara, Satani ari kuzihiga. Okay, umutegeye agahanga, niko ari kukwagaza ngo ari kukumesera mu mutwe, ashimashima, ukabona umugabo yakanuye amajisho uko akora wi wi he, ngo bari kuguhakeye. Ibyo biboko Imana yaguhaye bimaze iki niba utashobora gufata amaboko Imana yaguhaye yarinze ngo uve muri salon wimesere? Ayo aracyari amaboko. Kurinda wategeza agahanga umufilisitiyakazi. Muraho, ngo ni iterambere. Yewe we, kwirinda niko umunyarwanda yaciye umugani ngo biruta kwivuza. Muraho yemwe. Reba umubyizi wafashe wirirwa aho utanariye, abandi bakorera amafaranga, abandi bari gushaka imibereho y'isi, warangiza ukabitakaza mu isegonda rimwe muri salon, umuntu akunyuraho akwitsinzaho. Maze rero n'abagabo boroha vuba vuba, yajya kwishyura ati: "Wampaye keya rwose bibiri." Mu gihe umugore akumesera imyenda akayitera ipasi, utavuga ati: "Mada, akira fanta y'agahumbi, mada, uyu munsi wayikoze ne umva wayiporotoko ijwi." Ariko umufilisitiyakazi na bitanu urabimusigira ngo yaguhaye keya. Uretse kubeshya, iyi ni keya cyangwa ubugingo bwawe bwanahatakaye? Muraho, muraho yemwe. Hareruya. Shaka ikiruta ikindi. Agatoki ufite ni akahe? Amen. Koko babashaka abagabo mu masengesho bakubure uryamye usinziriye, Imana yarakurinze akabari, abandi bari kubyina ibisupusupu mu kabari, nawe ujye mu kabari unezezwe no kujya kubyiniraho ibisupusupu. Muraho. Ngo isukari majyani. Niba ufite amatsiko y'isukari majyani, wagiye kubihara hepfo mu butike, ntibiriyo? Muraho yemwe. Uhure mu masengesho ushaka ubwami bw'Imana, uri umugabo y'umudugudu, niba ture bayikuburemo, uryame usinzire, ugone usinzirire gupfa. Oh, mbona bamwe barimo ngo yo mugire ngo ubwami bw'Imana ntabwo ari ubw'amagambo, intwarane zibugishamo. Yewe we, n'abakora Satani ntabwo baryamye. Inda irara ihagaze ku muhanda, nta mikino. Satani nta santima, yambaye mini mukonda uti imbeho yose, umucuraguza ararabyinira ku nzu yawe. Abakora Satani nabo ntiborohewe. Muraho. None wowe uraryama muri iyi minsi. Reba umukatolika arazindukira mu misa ya mu gitondo kwa padiri, umusilamu arabyukira mu musigiti nawe. Muraho koko? Usinzira abandi babwiye muri nibature tugiye gusenga rata. Amen. Nari niringiye ko ruzera inzabibo, ariko natunguwe n'indibu z'iyi minsi koko. Amakuru usanga ari ababyeyi gusa, abagabo muryamye, abagabo muza nk'abaminisitire. Imana ko iri kuvuga ngo nje guhemba no guhana. Yemwe bagabo mwanze kuza gukorera Imana, basore, ugasanga korari ni iz'ababyeyi gusa n'abakobwa. Imana izabitura iki ko abandi basaziye mu nzu z'imbohe? Ko Imana ishatse imishinga n'imigambi ufite byahagarara. Muraho? Washatse ubwami bw'Imana mu minsi yo kubaho kwawe, ufite ubuzima, Imana ikuburamo umusaruro koko. Uri umukobwa, ntabwo Imana irakurinda ku manywa na nijoro. Uri umubyeyi, Imana ikuremo umumaro. Tugiye gusenga. Amen. Hari umukobwa wambanjirije yavuze ijambo nkunda cyane mu Byahishuwe rivuga ngo nzi hari imirimo. Turi kumwe? Nzi imirimo, nzi aho uba. Imana umunsi yaje iwawe ntizarangisha ngo nimundangire kwa nzi aho uba, ko ariho n'intebe ya Satani iba. Nzi ko aho uba ko hariho nyabingi ari mu gicumbi cy'abadayi. Nzi ko aho uba hariyo igisasiro cy'aya. Irabizi aho uba, aho utuye irahazi. Umunsi yaje ntizirirwe irangisha. Tugiye gusenga. Yesu ashimwe, hareruya. Imana irababaye kuba uri umubyeyi, umugore n'umugabo, mugasama inda, mukajya inama yo kuyikuramo, mu gihe hariho abantu bari kwirirwa ku misozi bashaka, bakajya no mu bapfumu bakabarya inka bari gusaba abana. Ariko mwe mwahise muri abakirisito, mwasamye inda mukajya inama yo kuyikuramo. Ubu nawe kandi agasaba ngo Imana nawe ngo akeneye ko imuha umugisha. Hari akaririmbo, niba ari abo ko kuramya, karavuga ngo amfitiye byinshi mu kiganza cyiwe, harimo ibyiza gusa, harimo n'igiti, harimo n'inkota, kandi ni ibyiza gusa. Muraho yemwe? Harimo ibyago n'amakuba. Shaka ubwami bw'Imana kuruta ibindi byose uri gushaka. Tugiye gusenga. Ariko uyu mwaka, nubwo Imana yavuga ngo wenda irasohoza ngo amakwe ni ikibanza, wibaze ngo ngewe umunsi yaje kunyishyuza nzerekana iki? Ko njya ndi kuyiburanya ngayititiriza, ko yaguhaye agahenge, iyo niza kukwishyuza uzamureka iki? Aka tugatekerezeho. Umunsi yakwishyuje turi mu mwenda, zerekana iki? Muraho mwa babyeyi mwe? Ubundi bibateye isoni kugenda mwanitse amabere koko? Umusilamu utareba ku muzi w'ibere rye? Ngo ngewe ngo ntawe ukindambagiza. Ninde wagushutse ko batakurambagiza? Aha hejuru, aha mu kirere, hariyo umusore, hariyo umusore uruta abandi. Hareruya. Korari Heromoni yaririmbye indirimbo y'amatundira mutaka we. Umutwe we ni ng'izahabu nziza cyane, acanye ng'ukwezi kumuritse. Bakubwiye ko uyu musore azapfa gufata ibimawumawu, ibintu byose by'ibifekefeke? Hayi, ni original. Uyu musore akeneye nawe abirinze, abakobwa bazima, akeneye abagore bazima. Umugeni wa Yesu, itegure. Birababaje kubura umupantekote ugenda urira mu nzira ngo ntawe ukurambagiza, ngo iyo voka ngo ni uko utwite. Muraho koko? Umuneke wi ngo washize irambagizwa. Uracyarambagizwa n'aha hejuru, baracyakurambagiza. Amen. Hateye ubusinzi mu babyeyi batwite. Umuntu uwo ari wese ari kunywa inzoga yitwaje ngo ni inda. Inda we, inda, inda zabaye inda. Byeri agatima. Abagore bandebye nabi. Ati vugire we, nuko uracyari umukobwa disi, vugire. Ndirisha amakara, ndirisha itaka. Kuki mutararikira ka peteroli, ntimurarikire ka essence? Mbega abanyamitwe! Muraho? Vuga ko uri umusinzi, bigira inzira, wihane uve mu byaha. Muraho, muraho yemwe? None iby'umubiri byose usabye niko ugomba kubikora. Hano harimo urubyiruko, nibagira irari ry'umubiri bazajya kwiyahura mu byaha by'ubusambanyi kuko umubiri wabishatse. Muraho? Bene Data, hari ibyo twiyima kandi umubiri wabishakaga. Ku mpamvu ariho Pawulo yanditse aravuga ngo: "Ibyari indamu yanjye byahindutse igihombo ku mpamvu yo kuronka Kirisito." Wahombye iki? Tugiye gusenga. Amen, hareruya. Bene Data, umuntu wese uri kumva, ndabizi ko mwihannye, ariko nanjye musanzwe munsi. Ariko mbere ko mvuga umwenda, turi kumwe. Bantu muri kwiyambika ubusa, abadefiriza, abasuka ngo twebwe, ngo itorero ryacu, ngo idini, no inzira ijya mu ijuru ni imwe kandi iruhije. Yewe we, abakubwira ngo ntacyo bitwaye, Yesu yaravuze ngo irembo rigari ni inzira ijyana abantu, abari kwinyuramo nibo benshi. Kuvuga ngo twebwe bishop wacu runaka, ngo twebwe ngo apôtre wacu, ngo Riziki yaragupfiriye. Hari umusumari bamuteye mu biganza. Dore Mesiya, umwana w'intama, nutumvira itegeko rye ni hasi. Boka mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose ni inyongezo. Kandi burya utongejwe n'umucuruzi, hari ntabwo imari zose zongezwa. Ndabeshya? Hareruya. Imari zose zirongezwa, cyane cyane imari inyongezo zijya zibamo, imari z'agaciro. Amen. Cyakoze inyanya barongeza n'intoryi. Ariko uragura amavuta ugasaba inyongezo nka ka kabido, ati munyongeze. Yesu ashimwe. Isukari urongeresha, hari ibintu bitongezwa. Nuko tugiye gusenga. Umuntu wese uri kuvuga ngo ndumva mfitiye Imana ideni, aba ari uhaguruka dusengane. Cyakoze uwumva nta kibazo agumye yicare, nta rubanza. Ariko uri kuvuga ati ndi kumva iri mu ijuru nyifitiye ideni, haguruka dusenge. Turi mu mwenda. Uri kuvuga ati Data wo mu ijuru ndumva mufitiye umwenda, haguruka dusenge. Twinginge Imana mu migisha muri gushaka. Umugisha uhatse iyindi ni imbabazi zayo kuruta ibindi byose mushaka. Ayi gitare cy'Imana, ijambo ryawe ryarambwiye ngo nicyo cyatumye Imana yakunze abari mu isi cyane, bituma itanga umwana wayo, irihekura, ikuraho umwana wayo w'ikinege umwe wenyine, ya nkoramutima, imutangira twebwe abanyabyaha. Mwami, tukimara kureba twese iri jambo, hafi ya twese dusanze dugufitiye ideni. Hari imirimo tudakora kandi tugenewe, hari ibyo twirengagiza kandi bidushaka. Maze Pawulo abwira Timoteyo ngo nicyo cyatumye ngusigaza i Korinto, kwari ukugira ngo utunganye ibidatunganije. Hari abakobwa birengagije imirimo kandi yarabarebaga nko gusuka imirimo myiza yo kuguhamya mu bapagani. Hari abirengagije imirimo myiza, Uwiteka arababwira ibirengagije imirimo. Hari abagabo basinzi, ntibashaka ubwami bwawe, ntibashaka imirimo izabaherekeza. Nk'uko umugeni ahangayikishwa no gushaka ibishyingiranwa iyo ubukwe bwageze, kandi natwe umaze igihe utubwira ngo uraje. Shoboza bene Data bashaka ibishyingiranwa, bashaka ibigiye kubaherekeza, kuko tuzi igihe tumaze, ariko iminsi dusigaje ku isi ntayo tuzi. N'aka kanya impanda yavuga. Guhera aka kanya iri jambo rishorere, kugira ngo no mu macumbi, no mu kazi kabo aho bataha, no mu mana, yaba mu mabiro, mu maduka, bashaka ingingo ibarengera. Buri wese yite ku iherezo rye, akuremo iri deni kugira ngo azatabaruke adafite ikimwaro. Ubwo uzaza ugahagarara ku bicu, hazabeho kugusanganira nta pfunwe, nta kimwaro mu maso y'abantu. Oya, ntituzaba bo kwihisha mu maso yawe duhunga umujinya ugiye gutera isi, ahubwo tuzaba bo kugusanganira dushaka ubwami bw'Imana. Buri wese aho atitwaye neza mubabarire, abishe umurimo bababarire, Mana, batarumviye umwuka bababarire, amaraso Yesu akuraho gukiranirwa kwabo, ibyaha by'urukozasoni bababarire. Buri wese uko aguciriye bugufi muri aya masaha, imbabazi zo ku musaraba zitwikire byose. Turagushimye ko utubabariye, wirengagize gupfapfana. Tugukomeye amashyi kuko uri uwera. Ntacyo twagura imbabazi zawe, tuguhaye amashyi kuko uri umunyempuhwe n'urukundo rwinshi. Tubisabye, Data, mu izina rya Kirisito Yesu, amen. Imana ibahe umugisha. Aze mu rusengero yumve ijambo ry'Imana. Muraho, hari imirima itera awuzana. Bene Data, kuvugana n'Imana twebwe Abapantekote bigombera umunsi wose, n'aka kanya yakururuka. Twigarukire, amen. Ayitera mu murima urumbuka, arayitabirira, Imana iratabira, amen. Ndagira ngo nkubwire ngo aba bigisha bakunyura imbere, aba bahanuzi banyura imbere yawe buri munsi, batambuka umwaka ukarangira, abava i Cyangugu, Gisenyi, hehe hose, Ikibungo, banyura imbere yawe, aba bahanuzi, Imana iba iri gutabira ngo utazagira icyo witwaza. Bene Data, barahindaguranya abarimu, abapasiteri, abashumba, Imana iba iri gutabira. Wajya kubona ukabona korari ivuye i Rubavu, ivuye i Butare, ivuye i Cyangugu, ija gukora umurimo ahantu, ivuye hehe, Imana iba iri gutabira. Yesu ashimwe. Arawutabirira, akora akazi ko kurimburamo amabuye. Ndagira ngo mbabwire ko Imana yaturimbuyeho amabuye, amen. Ahandi harimo abagore, hano ndi kubonamo ababyeyi bakuze. Mama, kuki utambaye akanigi? Ni ubukene wagize, ubuzahare buriya mu bushobozi wakabura. Oya, wabura yo kugura ishenete cyangwa amaherena. Ese kuki utadefiriza, ma ngo ushyireho menshi? Warayabuze? Niba ibuye yaturimbuyeho amabuye, amen, hareruya. Ese nabarakaje? Twikomereze. Hari ibintu Imana itigeze yemera, turi kumwe, ko biturira umwanya. Reba umwanya wo gufata umunsi wicaye muri salo baguhambira. Mu cyimbo cyabyo yabishatse ngo iyo minsi yo gupfa ubusa tuyishakemo imirimo myiza, amena. Bibiliya iravuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro babishakishe kwitukuza. Hano harimo abakobwa, kuki mutasize utuntu ku munwa ngo igende itukura isa n'uw'umununi? Kuki ntabyo mwashyizemo? Yaturimbuyeho amabuye. Ariyo mpamvu tudasiga inzara irangi. Ibi ni ibibuye Yesu yaturimbuyeho. Yesu ashimwe. Sange wambaye kora akamini, ugenda urambuye intoki, ntabwo wasiga inzara irangi ngo ugende uhinnye. Reka da, ni gutya nka dendo, kandi barabigendera, biravunana. Ibi babyita amahirwe ya nyuma. Muraho, ni ugushakira mu mahirwe ya nyuma. Twikomereze. Uretse kubeshya, Abapantekote tugira amahirwe ya nyuma? Tugira amahirwe ahoraho kuko dufite Kirisito uhoraho, dufite Umwana w'Intama. Ntabwo tugira amahirwe ya nyuma, hareruye. Twigarukire. Imana hari icyo itakoze, ariko uretse natwe n'abagabo yabarimbuyeho amabuye. Kunywa itabi, za byeri na mitsingi, mu cyimbo cyabyo ugura ikiro cy'isukari, urugo rwose rugasomaho. Kandi nta mugabo ugwa mitsingi ngo anywe icupa rimwe. Ariko ikiro cyose uri umugabo wararuka inyoye ukakirangiza iwawe. Uzabaze iyo nda, ntabwo umugore yazayishobora. Amen, hareruya. Aturimburaho amabuye. Yesu ashimwe. Amaze gukora ako kazi, amen. Ariko yaturimbuyeho ibibuye, singabo inyuma ba pasiteri na ba mwarimu. Uwamuhereza ivide rya mitsingi ngo arigerane Nyabugogo, baramuhereze miliyoni, nta n'inzoga irimo, yabishobora. Abakubona bose bakumirwa. Muraho, yaturimbuyeho amabuye, amena, hareruya. Arangije gukora ako kazi, nuko ngo yubakamo inzu y'amatafari ndende, icyo bita gusumbishwa abandi. Ubu iyi korari mwava aha mwajya i Cyangugu, i Butare, mukandika ati: "Tuzabasura, bene Data, inshuti z'umusaraba." N'ikimasa bakibaga, bakavuga ati: "Bene wanyu," kandi nta mwene wanyu uriyo. Kubera iki? Mugiye muriho inzu y'amatafari ndende. Yesu ashimwe. Mwajya ibyumba za Gatuna n'umupaka, bene Data barambuka bakajya mu bindi bihugu, bagasangayo inshuti z'umusaraba. Nta kibazo cy'aho kuba, kuko Imana iba yabiteguye, kuko mugiye muriho inzu y'amatafari ndende. Yesu ashimwe, amen. Arangije kubaka ibi byose. Uretse kubeshya hano i Nyamugari, nubwo naza nimugoroba, haba hano harimo abantu benshi. Si bwo bwa mbere nje, nta nubwo ari n'ubwa kabiri. Kugira ngo napfa kubura aho ndara kubera inzu y'amatafari ndende, atari uburanga mu nca, si amashuri, si n'akandi kazi, ahubwo ni inzu y'amatafari ndende. Kandi nje iwawe wanakwikopesha, ntabwo wamba ibitagira amavuta. Wavuga ati: "Umuntu w'Imana araje." Hareruya! Ashyiraho inzu y'amata gusumbishwa abandi. Amen. Ariyo mpamvu uzahura n'umurokore afite Bibiliya, ukumva unyuze ku musinzi ngo mudusengere. Wanyura ku mukatolika ati: "Buriya muba mwadusengeye." Wanyura ku muntu unyuze ngo: "Buriya mwatuzirikanye." Kangahe mwumvisha abantu babwira abasilamu ngo mudusengere? Ntibasenga gatanu ku munsi? Muraho. Kangahe ubona umuntu afite ishapureti: "Mudusengere"? Ariko twebweho muduse, kuko bazi ko hari inzu y'amatafari ndende. Abo hanze badufitiye icyizere 100% ko duhura n'Imana Rurema. Mudusengere, muyitubwirire we. Mutugerereyo. Abapagani badufitiye icyizere ko duhura n'Imana. Hareruya, amen. Turiho inzu y'amatafari ndende gusumbishwa abandi. Hareruya. Nta mafaranga ufite, ariko ukumva ari wese aragusaba. Urumva dufite ibyo dutanga, dutungishije benshi. Tugaragara nk'aho tugayitse, ariko dutungishije benshi. Gutambuka ku bantu gusa bakurana na Bibiliya ati: "Nyabuneka mudusenge." Si buriya muba mwadusengeye? Muraho. So wamubwira ati: "Kwa kangahe?" Ariko mujye mudusengera. Amen, hareruya. Arangije, urumva uyu mushinga w'Imana ni original. Irangije ngo muri uwo murima icukuramo urwena. Urwena muri uyo murima ngo yarucukuye afite icyizere 100% ko uru rutoki rugiye kwera ibitoki, ntabone n'aho abishyira. Vuga ati: "Umugabo utarara mu kabari anywa inzoga, umugabo utarara afana Rayon Sports, za Manchester na za APR zose, birumvikana azajya aboneka mu rusengero. Amafaranga yakagiye mu mupira, byibuze azajya anogera no mu bitaro, abarwayi baboneho agasukari. Aya mafaranga yakagombye kujya gukoresha amadreads, azajya agera no mu nzu z'imbohe." Yari azi ko agiye kubona ibitoki akazabura aho abikwira. Ariko dore ikibazo: aranyarukira mu rutoki, aranyarukira muri korari, agasanga ari intambara ni zose, amagambo, macakubiri n'inzangano, ntawasura undi. Yanyarukira ahandi agasanga ni amakimbirane mu bakirisita, agasanga bamwe ni abajama, abamanyura amazi, abasinze, ndaya, abasambanyi. Uko aje gushaka agatoki, agasanga abagore bamwe bararya imifuko y'imiceri, byabananira bakabimena muri poubelle, baturanye n'abatindi batabadahiraho. Kandi Imana yaraguhaye umufuko w'umuceri, wirirwa ubyinira ahangaha ngo iguhe umugisha w'iki kuri igisambo. Muraho, muraho neza. Iguhaye umufuko w'isukari, ikabishwamo urwara za diyabete. Ni ukuri kose koko ugotomeye umufuko wose, boshye isiha, murinze murangiza, uraje hano ngo nibagusengere iguhe uwundi w'iki si wagisambo we? Koko mufuko wose 25 kilos, haburemo n'irobo waherezaho umutindi Yesu abure gusoma kuri iyo sukari? Muraho. Koko uba uri umuntu Imana yagiriye neza, muririmbana muri korari, umukire nabyara ufata imodoka upakira ibitoki, imiceri, ibiti byose, ujya guhemba umukire. Umutindi nabyara mu muhorahoze tarapfa apfuye. By'ubushuti biragoye. Muraho. Nari niringiye, nari mbiringiyemo kwera inzabibu, ko muzera ibitoki, ariko uko nyarutse nsanga ni ibikoma gusa. Iyi ni uguhimbaza. Ngibi ibyo dusigaranye, nta musaruro, nta gatoki. Nsanga ibigore biraca inyuma y'abagabo yakubakiye, abandi bakobwa yarabahejeje iwabo. Hariho abakobwa bahendahenze Imana, ariko se agatoki gusangana muri urwo rugo ni akahe? Kubiba amacakubiri, ko umugabo ahangayitse ku bwawe. Muraho. Ab'iwabo w'umugabo baraza, umugabo ntasinzire. None se yewe muramukazi wawe yakora ku gitenge, induru ikakora ku munwa ngo imyenda yose yashaje. Yewe se ko none se yewe ko yaje ibitenge byose akabimara kandi ari kamwe yakozeho? Imana yakujyanyeyo ngo itabaza, ngo ubabere umucyo. Iyo famille, nubwo ari abapagani barakwanze, yakujyanye ngo uberere urukundo, yakujyanyeyo ngo ubagaragarize ko urimo umwuka w'Imana, bivuze bahinduke. Ariko dufite ikibazo cy'ibigore by'ibirara. Muraho, nari niringiye umugore wambara ubusa, sanga mu ngo bambaye za mini. Urushije iki maraya ijya gutega nijoro witwa ngo uri umukirisitu? Amen. Ko Imana yakubakiye, icyo yibagiwe gukora ni ikihe? Ko umugabo yakwemeye, ko atakwanze? Bene data, urinda wambara ubusa no muri karitsiye uri umubyeyi. Uretse kubeshya, umusaruro wawe ni uwuhe ku buryo ugenda wanitse amabere? Muraho, nari niringiye. Ariko tutagiye kure, bene wacu tujya tubona abasilamu. Muraho, kangahe muhuye nabo habe no mu bukwe bambaye amasengeri? None dutunze abagore b'abajamu, usanga yambaye isengeri, amabere yose ari hanze. Kandi ubwo ngo uri umurokore wuzura umwuka wera. Ibi bikabyo barabigira. Wi ibi bintu urabibabonana, ariko bibwiriza kwiyubaha, bakagaragaza uwo bakurikiye. Muraho, kangahe mwa bakobwa mwe mubonanye abamasera, ijipo ziriho pasura, amakanzu yuzuyemo pasura, bareba mu ntege no mu bibuno? Uretse bo ari bo, ari natwe, abakagombye kwiyubaha ni bande? Harya ngo muri kwanga za rukubita ihuku, rukubita imbwa? Dore wi rukubita imbwa zikagenda. Muraho, muraho neza. Hi, bene iyi myenda ni original, yitwa ngo ntumbiteho mukiza. Imyenda iratangira umwana w'intama Yesu agakatira iwawe. Uyu mwenda wawunganya iki uretse kwambara ubusa? Bariya basore bari kwambara ubusa, sanga yambaye ngo ni icupa. Uri umukirisitu urya igaburo ryera, ujya mu icupa koko? Wishyira mu icupa, ubwo se uzajya mu ijuru gute warageze mu icupa? Muraho, ubu se nujya mu icupa, byeri bazayishyira he? Urwarwa ruzajya hehe? Mützig bazayishyira hehe? Abasore bari kwipakira mu macupa. Muraho, muraho, nari niringiye, nari mbiringiye kuri urutoki ruzera inzabibu, ariko ndi gutungurwa n'indibu. We, indibu zabaye indibu, nta mpinduka, nta gatoki. Muraho neza, turi mu mwenda. Muraho, maze tukagira amabandi. Imana yagutiza akazi muri Compassion, abo kumenya imfubyi, abapfakazi, kandi ugasanga ikintu gikorayo ni ikirokore, agafata abana be akabandika mu cyimbo cyo kwandika imfubyi. Ugasanga umuntu aje gushima Imana ngo yari yaramubwiye inzu yayimuhaye, ari imitungo y'imfubyi yishyizeho. Muraho, iguhaye akazi. Ubu muri kure hano harimo abafite diporome ngo barashaka akazi. Ikugize, ikujyanye mu rukiko, mu bucamanza, mu buyobozi bwa leta. Ntutinye kurya ruswa kandi warariye igaburo ryera, warumvishe ubutumwa bwiza. Nari mbiringiye kuko imanza zitabera, ariko twabaye indyarya, abariganya. Usanga umuntu yari aburanya amahugu, amasambu ataraye akayigaruriraho, bashyiramo ikorasi nawe akaza akahanya. Yeee, hari n'ikintu kiri kuntera isoni muri iyi minsi. Ukabona umugabo arapfuye, aritahiye, we n'umugore bari abakirisitu, asigiye umugore abana umunani. Turi kumwe? Asize umugore, amusigiye abana barindwi, ariko wajya kubona ukabona umugore mu butayu ari kurira ngo abahanuzi nibamurambikeho ibiganza ngo Imana imushumbushe. Uretse ubukunguzi, abana umunani ntibahagije? Oya, uwo mugabo uraza mu bana umunani, icyo uwo mugore agiye kureba atazi ni igiki uretse kubeshya? Muraho, muraho neza, muraho.